Ugenda. Ariko bwaje yaguca n'umutwe rwose rwose. Aca umutwe se. Wumvikana. Yankura. Umva. Yankura. Arakaze. Njye uranzi. Arakaze. Njye uranzi. Kamwihorera. Yanshobora se? Ariko mu Yankura. kanya ahubwo arabaje rwose. Hari igihe agenda agahita agaruka ngo nibagiwe ikintu, ngo nibagiwe ikintu, ngo madamu, ngo nibagiwe. Oya, ntabwo araza. Ariko kuzinga. Ntabwo ari. Ariko gerageza. Oya, ntabwo ari. Ubundi se yagaruka ejo kugira ngo Aha ntabwo ubizi wowe, njyewe ukuntu mba mbizi. Hari ikintu uyu munsi nabonye agiye atirebye mu kirahure, kandi akunda kwireba. None yadufata, reka nigendere. Aha humura, ntabwo arangije nyamaza ndi kumva ubwoba buri kujya. Ntabwo nta. Singuriya do, singuriya araje. Reka mubwire rero, akunda ikirahure, urahita ujya hariya kuri kiriya kirahure kuko niho akunda kwireba. None yamenya. Uyu umwigana ibyaha akora. Jyaho neza. Ewe data we, mbega madamu, ndibutse nari ngenda neza, ntabwo nagiye niboroshe kanze ku kiro uko bimeze. Ariko we ntabwo ari byiza wa muntu we, iyo ugiye uri umugabo utarameze neza, umugore baraguseka. Nyine yatangiye kuza rero. Ah, madamu, uragabura rwose. Ndabona rwose ni sawa, ariko ziriya mukorero ziri hariya nazo ugomba kujya urazitaho neza iyo madamu. Uze simeze neza ahari. Nta kibazo, urakeye. Bisumate. Ubirusizi bari mwisi igitima gitereho ubwo kikurenge. Shane rwose kabisa nta kibazo, ni fraîcheur kabisa. Ah, chérie, uzi sawa na? Urabona bipfuye se? Ntaho rwose, urakeye, umva nta gato. Reka nisimbukire noneho. Nabi. Ya, uri aho kandi. Ugire urugendo rwiza. Yego, murakoze cyane. Yego. Nakubwira. Nimugire inama nziza rwose niyo. Buriya no gutaha ni ukujya tumutura ngo ahubwo rero nakubwira. Nta kibazo. Adahindukiye. Nta kibazo, nawe ugire urugendo rwiza. Yego. Yego.